Ntabwo nce. Umeze neza? Ni sawa sha, natinze. Urasa neza mu maso ukuntu. Murakoze cyane. Ugiye kwambara? Ugiye kwambara umukenyero. Yego, mbwira ibintu bitatu wifuriza uru rugo rwa Aganamiki. Bazabyare hungu na kobwa, Imana mu rugo rwabo, bazarambe. Ewana, urugo rugendwa kabisa. Ndabizi ukunda Miki nka sister wawe, nk'inshuti yawe. Ni ibihe bintu bitatu byiza agira abantu bashobora kuba batazi? Miki ni umwana mwiza. Abantu bamuzi kuri kamera gusa ntabwo babimenya, ariko mu buzima butari kuri kamera ni umwana mwiza, ni umuntu uciringa, ni umuntu ushobora kuvuga ati: "Aisha, bite byawe?" Ajya akunda kumbwira ako ubunebwe bwawe, urashaka iki ngo uzakore kuri channel nyine? Aba ashaka iterambere ry'umuntu nyine. Miki nta kibazo cye, ni umwana mwiza pe. Cyane. Hanyuma Aga? Aga? Aga ni umuntu tuziranye gutyo. Ntabwo turi inshuti ngo tuganire biri deep. Rero duhura gutyo bisanzwe. Ni umuntu mwiza, twahuye bwa mbere ataranamenyana na Miki, maybe ngihostinga, akajya azansupportinga, nkabona ni umuntu mwiza, umupromoter usupportinga impano z'abantu batandukanye, yaba batoya. Nta muntu nyine agira ngo uyu ni ngo niwe wanjye, wapi. Nta munyangire? Nta munyangire. Yego.